Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatandatu tariki 24 z'ukwezi kwa munani umwaka 2024. Tukaba twinjiye mu studio za radio umwe tumanuka mu karere k'Ibiyaga Bigari, aho tumanuka tureba mu burasirazuba bwa Congo uko intambara zihagaze, tureba muri geopolitike mu buryo bwa diplomasi z'amazimo z'ibya Rwanda, tureba uburyo umuntu bitanduhungirehe na delegation bari kumwe bagize gutya mu nama bari kumwe i Rwanda bagasohoka mu nama zitarangiye, cyane cyane ko ngo banze gusinya ku myanzuro bari bagezeho, kubera ko tubizi ko ubushize yasinye ibintu ageze i Kigali ati barambeshyira ntago ari ibintu avuze ntago ibyo twasinyiye. This time bakaba rero noneho umuntu bita Nduhungirehe, ambasaderi Nduhungirehe akaba minisitiri w'ububanyi n'amahanga, mu biganiro bari barimo i Rwanda baraje kwirotura bari mu kagozi, nkuko twaje tubabwira ko umuntu bita Félix Tshisekedi Fachi yarangije gushyira FPR ya Paul Kagame, diplomasi ya Paul Kagame na FPR iwe barangije kuyishyira mu kangaratete, aho ubona abantu bavugaga bati umuntu bita Fachi ibintu harimo ni ibiki, ko tuzi ko umuntu bita Paul Kagame buri munsi iyo arimo gushaka ibiganiro aba arimo kubayinga time kugira ngo azabone azagutegera kuri ture. Abantu bakunda kubihuza n'uburyo ubwo bari bari mu masezerano ya Arusha, ibiganiro bya Arusha, we yari arimo yipangira ukuntu azabona igihe cyiza, umwanya mwiza wo kwirenza umuntu bita Habyarimana. Ibyo byose yaje kubigiraho. Rero ukabona ko mu by'ukuri rero no muri Congo Kagame agikoresha za trufe yakoresheje muri za 90 ubwo yari ahanganye n'igisirikare cya Habyarimana, akaba yakiraga imbere ibiganiro, ariko mu by'ukuri bimufasha kwitegura kugira ngo ategure ibindi bitero bikomeye. Bikaba rero byamubereye ibintu bikomeye cyane kuizi ntambara noneho yagiyemo n'umuntu bita Fachi, aho Kagame we objectif yari afite yari azi ko azatangira amuteza icyugaza, amuteza umutera ubwoba cyane, ati buri bwo ari umusivili we azahita yemera kongera dukozire icyo twita brassage na mixage mu gisirikare cya FARDC. Ibi rero umuntu bita Fachi akaba yaravuze ati njyewe nkiri ku butegetsi ibi ntago bizakunda, barakubeshye Paul Kagame, ibyo wakoze na Kabila mu gihe cy'imyaka 18 twe ntabwo bizakunda. Ibi byose bikaba ari ibintu tugiye tubona ko mu by'ukuri abantu babanye na radio ubumwe ku ntangiriro murabizi neza ko aho abantu bakekaga ko kwemera ibiganiro cyangwa gukoresha diplomasi kwa Fachi na guverinoma ye byari intege nke, n'abatakunda gukurikira ngo bamenye uburyo diplomasi mpuzamahanga ikora. Ibi byose ukabona ko noneho bitangiye kugaragara ko Kigali yarangije kwizirika akagozi mu ijosi na ya ntebe barayisunitse, bigaragara ko ubungubu umuntu bita Fachi yarangije kubashyira muri kona aho kwivanamo bitagishoboka. Amahirwe bafite cyangwa ubusiyo bafite nuko Paul Kagame ya withdrawnge cyangwa yavana ingabo za RDF muri Congo, icyo gihe byabaye insinzi kuri Fachi. Ese aragumayo nanagumanayo nabyo ni ikintu urundi rupfu, kubera yuko Security Council muri UN bakaba baremeje ko SADC igomba guhabwa ibikoresho na UN ubundi bagakubita umwanzi. Bikwiye ko umuntu bita Paul Kagame akakaye na FPR we na DF iwe bameze nka wa muntu wari urimo atema igiti, hanyuma atema igiti haza intare ije kumurya, aba ngombwa ko ashaka kugira ngo yasimbukire mu mazi asanga harimo ingona, aravuga ati reka nuri igiti, yuriye igiti asangamo inzoka. Urumva ko haba mu giti yaragiye kujyamo harimo inzoka, haba ku butaka hari iyo ntare ije kumurya, haba mu mazi hari ingona. Icyari gisigaye niwe guhitamo urupfu agomba gupfamo.
ikigaragara cyo na Paul Kagame na ADF yo niko bimeze. Umuntu bita Faci akaba yarakomeje kugenda amukururira muntu muri guerre diplomatique, mu ntambara ya diplomasi, aramukurura mukurura kugeza ubwo rwose na UN memu y'Abamerika y'abana community europeenne bavuze bati Paul Kagame nta yandi mahitamo, uravanamo abasirikare bawe barenga 400,000. Ariko twe turabizi ko barenga 4 kuko n'abariya bari muri za 23 turabizi neza ko bari mu 200,000. Ibyo byo turabizi uko ibyo 200,000 avuga niyo bimaze kugwaho mu gihe cy'imyaka 2 n'igice, birarenga. Ibi byose turabizi, abana ba rubanda mo kugwa hariya. Kamuntu rero banyarwanda banyarwandakazi, nshuti za radio umwe mukamurimo mubona ko bimwe twababwiye ariko bimeze, Kongo ndetse n'abafatanyabikorwa bayo bakaba bakomeje kugenda bazirikira mu nguni agatsiko ka RDF karimo hariya. Nkuko mubizi umuntu Paul Kagame akaba arizemo kuba umukozi w'aba imperialiste baba marifeteri ba maronete, uwo bita Perezida Traore wa Burkina Faso ajya akunda kuvuga ati dufite aba perezida bari baba marionete nk'aba Paul Kagame, aba Paul Biya, abantu nk'aba Sassou Nguesso, abantu nk'aba Ouattara, abo bose ni abantu bari ku butegetsi ariko basavinga cyangwa bakorera aba imperialiste kugira ngo bakomeze kuza gutwara ubutunzi bwa Afurika ku busa. Ibi byose ukabona ko ari ibintu dukomeje kugenda tureba kandi ducishaho dukubitaho ibitoroshi. Kuko tubabwira ko mu by'ukuri rero diplomasi igeze kure, bakaba bari Rwanda mwene ngurube bo bita ambasade Nduhungirehe, minisitiri w'ububanyi n'amahanga, akaba rwose hari hagezeho kujya gusinya imyanzuro y'inama, akavuga ati ntabwo nakongera kubikora, ubushize bari banyirengeje ngeze i Kigali, ubwo bakaba barasunye basohoka ntacyo bagezeho. Ariko bakaba bategerejwe indi nama izaba ku itariki 9 n'10, batari kangaho muzasinya byanze bikunze. Ariko ibi byose impamvu banze gusinya turabizi ni uko bazi neza ko barangije kwisanga mu kagozi mu kamashu, kumwe bajya bavuga ngo imbeba buriya izikora inyaryenge kurya akaryoshye bashyize ku mutego. Ukabona ko mu by'ukuri diplomasi ya Paul Kagame yarangije kugwa mu mutego kandi kuzabivanamo ntabwo bishoboka. Ibi byose nibyo twagiye tubwira abantu ko mu by'ukuri abakongomani bafite defo zindi, muzabagaye ikindi, ariko ku kintu kijyanye na diplomasi bagaragaje ko mu by'ukuri agatsiko ari abana bato cyane kandi kuko ni mu gihe. None se wowe yambabwira ngo Kagame na FPR iwe bakina wa mukino wa Autriche, aho cya kinyoni iyo cyikanze ikintu gihisha umutwe, ariko wa mubyimba wose ari ungana 99% w'umubyimba wa Autriche ugasigara hanze kikumva ko cyihishe. Kagame nawe bati i Rwanda arirukansaho kugira ngo yohereze bari ba Brita bishimwe muri 2023, niba agiye gusinya byose kugeza no guhamusinyishije ko agomba kuvanaho ingabo arabyemera. Ibi byose ukabona ko mu by'ukuri agomba guhitamo, ese ndagumya ndwane? Ibyo nabyo ntabwo tubona uko bizagenda, mu kanya ntituzo turaza tureba kuri mirongo y'urugamba ku bintu bihagaze. Ibi byose nkomeje kugenda babwira abanyarwanda kazi inshuti za radio umwe kwabanye, ibi byose ni ibintu duhora dusubiramo tubereka ko hari abizeye ibiturika, abizeye Kagame mu biturika, batatinze kubona ko bibeshye, cyane cyane ko tubona ko intambara ya diplomasi guerre diplomatique y'umuntu bita Faci yageze ku musaruro, birimo birigaragaza guerre mediatique ni ibintu byigaragaza cyane, kwajya muri guerre economique naho biragenda byigaragaza cyane. Kuko twese tubizi neza ko izi ntambara za Paul Kagame muri Congo nta kindi zigamije, ni guerre economique, aho mu by'ukuri aba bavuga ati ni ngumya gukorera cyangwa gusavingira aba ba imperialiste, kugumya gutwara imitungo ya Congo nanjye nzagumya kugenda nsaguraho utumiliyari twanjye. Ariko ibi byose ntabwo cyo bimarira abanyarwanda, kubera ko ya mafaranga yose bavanyeyo nyuma yo gupfusha abana b'abanyarwanda baba baguye mu izo ntambara zose, baza bakiyubakira za Nyarutarama, ariko banyagupfa niyo bakomerekeye ku rugamba baraza gahita bademobiliza. Ibi byose mukaba mujya mubibona ko imfubyi cyangwa abapfakazi baba ari abana bagwa ku rugamba ntacyo bamarira, ariko bacyo muragumya kwigurira amazu muri za California. Ibi byose mujye mubireba, ba Mubarak bagumya gutunga za miliyari, bariya ba James kabari bose bagumya gutunga za miliyari, abana baba baguye ku rugamba muri bya bipindi babeshya ngo bagiye gushaka umutekano, kuko tubizi neza ko baba bagiye gushaka ayi mafaranga n'ayo mabuye y'agaciro bibira baba imperialiste. Akaba ari ukomeje gukomera cyane rero muri diplomasi, nubwo bimwe mutabibwirwa buriya ubundi muribuka muri gahunda y'ibujumbura uko byari bimeze, bari bemeje ko ibihugu byo mu karere kugira ngo izi ntambara zirangire bagomba kuzavugana n'abo bahanganye.
bishatse kuvuga ko Congo igomba kuzavugana na M23, ariko RDF ifite ikibazo ku butaka bwa Congo, bigaragara ko n'u Rwanda igomba kuzavugana na FDLR. Hari igihe njya numva bavuga ngo FDLR ingo n'abajenosideri ni iki? Paul Kagame na FPR twabwira ko bari abana bavukiye mu mashyamba ya Congo, nta n'umwe ugejeje ku myaka 30 n'izo jenoside muvuga. N'ubwo u Rwanda ntarwo bazi, usibye ko bagihita bashyiraho cya cyita rusange cyo kuvuga ngo buri muhutu wese uvutse avukana icyo cyaha cy'ingengabitekerezo. Ariko twese turabizi ko buriya ushaka kubigisambo, ushaka kurya wenyine, nta kundi avuga nuko abigenza nyine. Kumwe umwe wajya bavuga ngo ushaka kwica akanyamaswa arabanza akagashakira amazina. Ibintu byo tugenda tureba rero mujya mubibona ko yirwa yibasira umuntu bita Ingabire, ati ka kagore kavuga ku mujenosideri kavuga ati ariko Paul Kagame ko ufite ingabo 500,000, ufite igihugu, ufite byose, Ingabire akaba nta n'umusekirite agira, kuki utaryama ngo usinzire? Ariko ibi byose bikwereka ko umuntu Paul Kagame yarangije kubona yuko mu by'ukuri isi yose diplomasi haba mu komite internationali batangiye kumubwira bati Paul Kagame enough is enough, mesi wateje mu karere zirahagije. Nk'uko mubizi umuntu bita Blinken ntabwo yaciye ku ruhande rw'iyaza ku Kigali, yaraje kumubwira ati Abanyamerika dukeneye ko mu Rwanda haba icyo twita regime change, peaceful regime change, uguhinduka k'ubutegetsi mu mahoro. Ari nabyo bambwira bati tugomba gufungura imfungwa za politike, ugafunga urubuga rwa politike, ariko iyo noneho yarushijeho kurufunga ahabera ikigwari. Ibyo tukaba tubira mu by'ukuri ko ari ibintu bikomeye cyane, ariko tubabwira ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu. Paul Kagame na Clique bafatanyije na FPR yiwe biha 99.18, tukababwira ngo uko bizagenda kose impinduka izaza, kandi ntabwo ari kera bagumye kwivurugute mu byaha barimo bakora, kuko ibyo aribyo byose turabizi ko umunsi uzagira kandi abanyarwanda bazibohoza. Hari uwibeshye ko nagumya kwica abantu aribwo azaguma ku butegetsi, namubaze ni se ko wishe Kizito uraryama ugasinzira? Ese ko washimuse umusizi bahati urumva ufite amahoro? Kubafunze Karasira Aimable wumva hari icyo byakumariye se? Wafunze umunyamakuru Cyuma na Theo bavugiraga rubanda, ibibazo byarangiye se? Wari ufite by'umutekano muke mu mutima? Wafunze Yvonne Damme ryamugwiza, urumva se utekanye? Deo Mushayidi uti mukatiye burundu, hari icyo ubona bikuzanira se? Ibyo niyo bubwira mu gatsiko ngaho, noneho aho bera ari ikigwari ufunga umuntu bita Theo Muryabagamba arimo araborera mu munyururu nyuma y'ubuzima bwe bwose akurinda? Nkeka ko no munsi wa none yaza kuhataha, kubera nkeka ko tuba tuvuga andi mateka kuri wowe. Ibi byose ni ibintu tugenda tubona ko mu by'ukuri bikomeye cyane, abo mu gatsiko tubwira cyane cyane bano muri za diaspora. Tukumya tubabwira tuti mukomeze musherishinga n'inguma, cyane cyane ko twabonye ko hari abantu muri diaspora bohereje abana babo mu Rwanda kujya gukora formation zo kuroga, zo kuneka, z'ubugizi bwa nabi. Turabizi icyo babigisha, bamazeyo hafi iminsi 45 ndakeka. Hari abo nabonye bavuye i Burayi, hari abo nabonye bavuye Amerika, hari abavuye Canada Special Marine, ndetse hari n'abavuye hano Edmonton. Mbabwira ngo mugumye mutwara abana banyu kujya kwiga ubwo bugizi bwa nabi, kujya kwiga kuroga, kuneka, gukora ibintu bitandukanye byinshi cyane. Tubabwira ngo mwishwa n'ubusa kubera yuko umunyituguwe agomba kugenda, kandi iminsi yiwe turimo tugenda tuyibara nawe warabizi. Akaba ari cyo mvuga ngo ubundi buriya ab'imbere mu gihugu twabyumva, wenda avuga ati badufatiyeho inkoni y'icyuma aho twabyumva, ariko umuntu muri diaspora ugumya kwivuruguta mu bwicanyi, kukunyanyasa abanyarwanda, mu kuguhungeta abanyarwanda, bakita Kizito mu kumva ko ntacyo bibabwiye, bakafunga bakica ntwari biriya mu kumva ko ntacyo bibabwiye, bakica barwigara mu kumva ko ntacyo bibabwiye, bakica abantu nka rubarwa bukamba mu kumva ntacyo bibabwiye, bagafunga abayidama mu kumva ntacyo bibabwiye, bafunga Theo Muryabagamba. Noneho rwose mukamuti nta kibazo ubwo ari uwacu nashaka babibabariremo, ariko inguma ni yacu. Twababwira ngo murimo muribeshya, kubera yuko ibi byose bigiye guhinduka nk'ubufindo, kandi aba bose agiye tubabwira akajya mu mikino. Abantu bo muri diaspora, muri diaspora nzi ko mudukurikira muri benshi cyane, radio ubumwe ndabizi ko murayikurikira cyane, ndabizi kuko mba ndeba abayireba bijyanye n'igihugu n'ibihugu n'ibihugu, baba muri Canada, baba mu Bubiligi, mu Bufaransa, mu Budage, no muri Afurika, ndetse no mu Rwanda. Nababwira ngo ni ikibazo cy'igihe, naho ibya Paul Kagame na FPR yiwe birimo biragera ku musozo. Ahubwo mwe bo muri diaspora mugumya kuwushyigikira,
no gusapotinga ingoma irimo ikomeje kugenda ibangamiye uburenganzira bwa muntu ikomeza gutsikamira abaturarwanda. Mubizi neza kandi mubishaka, twababwira ngo ni ikibazo cy'igihe, kandi mwe mwese muri inyuma ya FPR twababwira ngo igihe kizagera icyo muzabazwa. Kibara umuntu wa Edmonton ni wereza umwana ngo najye kwiga ubwo bugizi bwa nabi mu Rwanda mu bigo bya gisirikare batwaramo, ukava Edmonton ugatega indege ukagenda ukabesha ngo bagiye gukina za basket. Twakubwira ngo ibyo byose muwamo tuba tubizi, kubera yuko amafoto y'abari muri amafu mu mahugurwa tuba tuyafite ko barayaduhereza umunsi ku munsi. Ibi byose nitugenda turebera mu by'ukuri, mukaba mwagiye mukurikira mubona ko hari ibintu bigenda biba mu by'ukuri, abibwira beshya ko FPR igumya gutanga no guhungeta abanyarwanda ku isi yose, byo bizatuma ku butegetsi ni ukwibeshya cyane, kubera yuko abapatriote barahari, abarevolisiyoneri turahari, kandi n'abandi bazavuka. Nyankunda kubabwira ngo buriya umurevolisiyoneri uvuye ku rugamba nibwo aba yujuje inshingano ze. Kiriya gifubagane rero na za ndindagire zo muri diaspora ndetse n'ab'imbere mu gihugu bahisemo kurindagira, nk'uko Kagame bivuga ngo ni ndindagire, ngo ni bifubagane, ni ipumbafu, n'iki cyokora bihugu biragwira. Twangiye kugira Yuhi Mazimpaka, umwami w'umusizi akaba n'umusazi, umuntu bita Paul Kagame, ati za ndindagire nizo zo muri diaspora, ni ndindagire wa mugani, ziba ziri hano muri Canada, zikaba ziri muri Amerika, ziri Burayi, zinjoyinga demokarasi, zinjoyinga ukishyura ukizana, benjoyinga amatora aryoshye cyane. Murabona birimo kubera muri Amerika ukuntu abademokrati na repubulika irimo gukora za kampeyini zishyushye cyane, barangiza ko bakumva ko iwacu umunyetu ugomba kuzayura mpaka 2034. Ariko tubabwira ngo badiaspora mwebwe mumenye ngo ibitoroshi birabareba, kubera ko ntabwo ari kera iyo mwohereza abana banyu ngo bajye kwiga ubwo bugome n'ubugambanyi mu gihugu hariya, bajye kwigishwa na ba James Kabarebe. Turabizi, turabazi, kandi mukabeshya ngo bagiye gukina basket cyangwa ureva, ibyo mwabohejemo murabizi. Kandi tubabwinyesha ko uretse kujya kubigisha ubwo bushimusi, ubwo burozi, kugira nabi, kunyanyasa, kugamba no kugira gute, nta kindi bajya kwigayo. Tukababwira ngo mwari ababyeyi gito badashobora kubona ko umunyetugu Paul Kagame azajyana nabo bose bakomeje kugenda bamufasha mu bwo bwicanyi bwo kugumya guhiga no kunyanyasa abanyarwanda bashaka ibintu bihinduka mu mahoro. Ibi nibyo duhora tubabwira abanyarwanda muri diaspora, twabwira ngo mwitonde, kubera yuko igihe nikigera ibyayo byose bamwe muri mwe hari ibyo muzabazwa, kubera ko ibyo mukura biri ku karubanda. Kandi mujye mumenya ko tuba tubizi amakuru, tuba tuyafite, tutahawe na FBI twahabwa na CIA, tutahawe na CIA nako tuba dufite abacu bayaduha. Ubu se iyo myitozo yose n'aho abana baba bavuye n'abase n'abanye n'amakontakti tuba twayavanye hehe? Ibyo nicyo batabona, kuko no muri RDF hariya dufitemo abantu, no muri Dakota hariya dufitemo abantu. Aya makuru atugiraho gatanu kuri gatanu uko tuyakeneye. Akabije dukomeje kugenda rero tureba tuvuga tuti diplomasi ya Kagame na Nduhungirehe ku kibazo cya Congo birimo biragenda bimanika. Barangije kwimanika mu giti umugozi ya ntebe bari bahagazeho barayisunitse, igisigaye nibo bo kwirwanaho ukuntu bazava mu uwo mugozi. Tukaba tureba ko intambara zimo zigiye gukomera cyane, nko twabwiye ko nyuma ya iriya resolution 13/17/2026 yemerera UN guheza intwaro SADC ndetse no gufasha Kongo kugira ngo barwanye ziriya ngoma ziriya abasirikare ba RDF M23 UPDF, tukaba tubona ko mu by'ukuri nkuko twabonye tubabwira ko Kongo irimo gupanga abasirikare benshi cyane ku mirongo y'urugamba, aho turimo tureba abageze hafi hagati y'50 na 150 bamaze kwegera imirongo y'urugamba, aho tutarimo kuvuga SADC nayo igumya kugenda yongera umubare. Nta uramenya ngo ni bangahe, ariko turabaza umubare. Abarundi bo barimo barakabaka 13/15. Baza rero ndabona ngo tuzi umubare wabo, kuko buri munsi barimo bararangiza amahugurwa, ari nabo barimo kugumya rwose kwibasira no gushinga baza RDF. Nkuko twaza tubireba, iki cyumweru kiri bizi cyane, abantu bari mweso, intambara zimwe mwazibonye muzarinda mara kubita RDF 23 bumereye nabi cyane, mweso yabaye mweso. Ariko hari abarimo bareba mu nkengero za Rubaya, barimo barabona uburyo harimo agenda hagotwa, ku buryo RDF 23 barimo kubibona ko byanze bikunze, harimo hategurwa ibitero bikomeye kuri kote ya Nyiragongo. Murimo murabiye ukuntu byipanze imbaraga za imwe munazireba. Ariko wamanuka noneho mu nkengero za Kanyabayonga, murimo murabona uburyo waza ino na fagde ndetse n'abarundi barimo kugenda biyorganiza begera
saha iyo ariyo yose ibintu bizaba biturikira hariya muri Kanyabayonga. Abari Nyanzare mwatubwira uko bimeze, RDF bihagaze bite? Abari Kibirizi se bimeze bite? RDF M23 hari bimeze gute? Ibyo rero turimo tureba ko kuri fronte zose, haba kuri Masisi, haba Rutshuru na Rubero, turimo tubagenda tubona ko mu by'ukuri FARDC n'abafatanyabikorwa bayo cyane cyane Bazalendo bakomeje kugenda batanga amasomo arimo ubwenge bwinshi cyane, kubera ko izi ntambara bo bagenda bazikora bazihuza na diplomasi iriho. Ariko urabona ko mu by'ukuri ibitero bikomeye Karundura birubuza, kandi koko umuntu bita Paul Kagame ntacyo wese afite uretse kuba yatera goma, ariko nabyo ni urundi rupfusi, ntabwo tubona ko azabigenza. Ariko nkuko tuba tubabwira kuri radiyo imwe, tumwe turakurikirana ukuntu barimo kugenda bategura izi ntambara, hari ibyo tudashobora kubabwira, ariko tugenda tubana bashoboka gakeya. Nkuko mpora mbabwira ngo ibikoresho byinshi byanjye kugera ku rugamba, efekitifu abasirikare benshi, special forces zirimo ziramanuka, ndetse na subject irimo kugumya yongera abasirikare n'ibikoresho. Ariko ibyo twimo bitegura ya ntambara Karundura irimo itegurwa kandi narimo, kuko iyo turebye uburyo Wazalendo na FARDC bari kugenda bafunga mayira azitabazwa igihe ruzaba rwambikanye, kuko byanze kunze rubaya igomba gukupirwa, ndetse hagati ya Kicanga na Rutshuru hagomba gukupwa, ni ibintu turimo tureba. Ariyo mpamvu mugunda kubona ko muri bushari mukota ibintu bikomeye, naho ibi ni intambara tujya tubona ko mu by'ukuri RDF M23 batarimo gukontrola, kubera ko ibi birimo bibera ku ma axe yose, kandi Abazalendo bagenda badeborda noneho bakajya kuri bakajya inyuma y'umwanzi. Ibi byose ni ibintu bigenda bigora cyane RDF M23, kandi barimo baragenda bapfirishiriza abasirikare benshi cyane, ibikoresho byinshi cyane, babakupira n'amayira, ku buryo uko turimo tureba hari ibyo nababwira ahantu biba bihereye, n'ibiki byose bitewe n'uko gahunda zitari zahagera. Ariko mu by'ukuri Kigali afite ubutasi, barimo barabibona ko ku mirongo y'urugamba, ku birindiro bikomeye cyane, baragenda babibona ko Wazalendo na FARDC ndetse na Sadeke bagenda bakupa cyangwa bipanga, kugira ngo umunsi nyirizina ibyo bizatambuka hari za defense cyangwa ibirindiro bitazaba bigifite umusada. Yakwa rero rero tugenda tureba mu by'ukuri Banyarwanda, Nyarwandakazi, izi ntambara twabwiye ngo zirakomeye, ariko zizaba ziguye cyane kandi zahitana byinshi cyane, kubera ko nyine Paul Kagame arimo aranga kuvanamo ingabo ze kugira ngo ibintu birangire mu mahoro. Ariko ibi byose nibiba ngombwa ko biba ku isasu, izaba ari intambara itoroshye, twese ko tubizi neza ko byanze bikunze intambara izasubira aho ituruka. Ibi byose kugenda ubibona ari nacyo cyaje gutera ubwoba bari abagabo ba Kigali, bagasaba abaturage bose ngo bajye kwiga imbunda babe Bazalendo. Ariko nkeka ko atari abaswa cyane, barabizi icyo bazakora umunsi nyirizina bizaba bibaye. Bizaba rero ari ikimwaro ndetse gikomeye kubona umuntu Peter Paul Kagame barakomeje kumwinginga avanemo ziriya ngabo, ariko akaba yifuza ko azarwana. Ariko ibyo tukaba tuzi ko bizarangira, kubera ko na Kadafi niko byarangiye, Mobutu niko byarangiye, umuntu bita Saddam niko byarangiye. Nabimbwira Abanyarwanda ngo mumenye icyo gukora, basirikare mudafite amaraso ku ntoki ni mugumya gukurikira cyangwa kwiruka nyuma ya Paul Kagame na kiriya mashini yiwe. Nyuma y'ibi byose azagenda wenyine, muzasigara mubazwa ibyo mwakoreshejwe. Akaba ariyo mpamvu no kubwira Abanyarwanda ngo izo ndindagire, nk'uko Paul Kagame yavuze, z'abadepite, z'abasenateri, zakagombye kuba zivugira rubanda, abo bose dufitanye urubanza. Nkunda kubisubiramo, Banyarwanda, Banyarwandakazi, nyuma y'ibi byose Paul Kagame na Kiringi Machine, Paul Kagame na FPR ye dufitanye urubanza. Ibi ni ibintu nkunda kuvuga cyane, ni ibintu nkunda gusubiramo inshuro nyinshi. Nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR yiwe dufitanye urubanza. Banyarwanda, tekereze, basirikare, bajenerali mu kadiri, bakoloneli mu kadiri, mutekereza iki aho umugabo bita Indindagire, umujenerali w'Indindagire, umukoroneri w'Indindagire, mu majoro w'Indindagire, umudepite w'Indindagire, senateri w'Indindagire, minisitiri w'Indindagire, mugasubiza ngo niwe. Reka mbabwire, nyuma y'ibi byose ni mwese muri mu myanya ifata ibyemezo, dufitanye urubanza, kandi iyi ntambara tuzayitsinda, intsinzi tuyirimo. Navuze ngo abiringiye Paul Kagame nko kwiringira impimunzu bwa kikagutamaza, kandi abiringiye ibiturika twabamenyesha ko icyo mutamenye, diplomasi ni intwari ikomeye cyane, kandi ukuri ni intwari ikomeye cyane. Nta gihe na kimwe ikinyoma kizatsinda ukuri, kandi nta gihe na kimwe umugizi wa nabi, umwicanyi, ruharwa, umaze Abanyarwanda, uyu ubakenesha, ubatwara ibyabo,
azigera atsindira urugamba, twabamenyesha ko rwose urugamba tuzarutsinda, turiho neza nk'abarevolisiyoneri kandi intambara turimo turayitsinda, ntawe utarimo kubibona. Byatangiye bitigaragaza, ariko uyu munsi wa none abo twabonye kuri radiyo Ubumwe nibo murabibona ko mu gatsiko bari mu manengetengete, barimo batitira, barimo bibaza ejo hazaza hakiri imashini yabo. Ariko tukababwira ngo FPR na Paul Kagame bafite byinshi byo gutanga, bagatanze inda ya bukuru. Ikibazo cy'akarere kizakemukira i Kigali, babyemo batabyemera, Kagame haba atahaba kizakemukira i Kigali. Kandi icyo tumusaba, icyo dusaba FPR, yakagombye gushaka abanyarwanda tukaganira, tukareba uburyo ikibazo cy'umutekano muke mu karere cyakemuka, tukareba ikibazo abanyarwanda bafite cyakemuka. Ariko uwibeshya ko azakoresha inkota y'icyuma kugira ngo tsikamire abanyarwanda, twamubwira ngo ibi nk'ibi abanyarwanda babinyuzemo kandi bagiye babisohokamo. Nk'ibisanzwe abanyarwanda n'inshuti za radiyo Umwe, mukomere ku rugamba, ubwiriza bwiriza impinduramatwara, uhingahingira impinduramatwara, uwigisha yigisha impinduramatwara, kubera ko tubizi ko insinzi iri ku ruhande rwacu. Mwari kumwe nanjye Francois Mutuyemungu ku buyobozi bwa radiyo Umwe, naho utaha. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.